niba ufite umukundana cyangwa se mubana nk'umugore n'umugabo, si byiza ko muhorana ibintu bibi mu kanwa kanyu kuko bishobora gutuma mwisenyera rutamaze kabiri. Muri iki kiganiro turagaruka cyane ku rukundo rwanyu n'ibintu mukwiriye gushakaho muhamba burundu. Ni ikiganiro tujye kubagezaho ibintu abashakanye cyangwa se abakundana nyine bataranashakana badakwiye guhora baganira uko byagenda kose. Ikiganiro cyo ni Ruganze, nawe njyewe ndi Muhire. Mbahaye ikaze. Iyo ukunda umuntu ntago uba wumva wamubabaza mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Uyu mukunzi wawe rero uba wumva warinda amarangamutima ye ndetse ukanamenya neza kugukunda ari inshingano hagati yanyu mwembi, kuko muba mwarashakanye mukundana. Nibyo, urukundo ni rwiza kandi rwuzuye amarangamutima meza, ariko nyine si byiza ko hari ibyo uhoza mu kanwa. Umugore wawe cyangwa se umugabo wawe afite umutima n'amarangamutima ye, si byiza kuyababaza. Dore ibyo rero ukwiriye kwirinda. Ikintu cya mbere, kwigereranya n'abandi. Niba uri umugabo ntago byaba ari igitekerezo cyiza, ugiye ufata umwanya wawe ukawuturi kugereranya uwo mwashakanye n'umuturanyi wanyu cyangwa se undi muntu muziranye, haba ku byo ashoboye, ibyo yagezeho cyangwa se ibindi mu bushobozi. Si byiza na gato gukora iryo kosa. Byashoboka ko uri kumugereranya utagamije ikibi, ariko menya ko Imana ijya kure mu muntu yamuhaye uburyo bwe bwo gutekereza. Aho gutarira umwanya umugereranya, ahubwo umushime unamuha ibihembo. Icyo gihe muzubaka urukundo aho kurusengesha amagambo yo kumugereranya n'abandi. Bigibi ni kimwe no ku mugore. Wa mugore we, menya ko ari igitekerezo kibi cyane kuvuga ko umugabo wawe ameze nka runaka cyangwa se arutwa nawe. Muri iki kiganiro tuguhamirije ko atari byiza rwose, kubera ko ni nko gukora icyaha kandi gikomeye mu rushako rwawe. Ikintu cya kabiri mukwiye kwirinda ni ukuvuga cyane mu nkundo mwahozemo n'abo mwahoze mukundana. Ibi ngibi ni nk'ugutema ishami wicayeho. Yego rwose, wabyumvishe neza. Urwo ni rwo rugero rwiza twafata. Niba wowe n'uwo mwashakanye muhora mu magambo yawo mwatandukanye, muri mu buyobe cyane, ndetse bizashyira mwirimbukira urukundo rwanyu uko byagenda kose. Ibi ngibi bizana ahanini no gutandukana, gufuha ndetse n'ibindi. Ni ingenzi cyane gutekera ku hahise hanyu mukafata nk'amateka mabi mwagize mukayibagirwa burundu. Ubaha rero urukundo rwawe n'urw'uwo mwashakanye. Mu rukundo rw'ukuri hakwiriye kubamo kuganira cyane, kubahana, kutijandika mu ngeso mbi ndetse n'ibindi. Umuntu washatse ahabwa inshingano zo kurinda amarangamutima y'uwo batandukanye, akayagendera kure, agaha umwanya amarangamutima y'uwo bashakanye. Ikiganiro cyo ni Ruganze, naho njyewe ndi Muhire. Niba wagikunze kura like, kura subscribe kandi niba utarayikora, kugira ngo ujye ubona ibyo tubagezaho buri gihe. Dufashe kandi gusangiza abandi kugira ngo dukomeze kwaguka kandi nawe babashe kumva ibyo tubagezaho. Naho ubutaha, ciao ciao.